Twese turekurana, ahita asubira mu cyumba cye, nanjye nkomeza gukoropa. Uwo muntu rero yari mama wa Ingabire, ntabwo amenye ibyo twari turimo. Ingabire kuva icyo gihe yanyeretse ko ankunda by'ukuri. Nibwo namenye zimwe mu ndyo z'abakire, nk'izo numvaga yita watermelon, za shokora, amasalade ndetse n'ibindi. Ubusanzwe ntabwo twaryaga ibiryo bimwe n'ibyabaye Ingabire, abakozi badutekeraga ibyacu. Ingabire rero yambujije kuzongera kurya ibyo biryo, maze akajya anzanira kuri bya bindi baryagaho. Byabaga biryoshye bite? N'uwawe ntiwari kumwibuka, ndakurahiye. Ingabire yanyeretse ko ankunda by'ukuri. Ingabire yatumye ntangira kubona ko ubuzima ari bwiza. Yahoraga ambwira ko ibyo ankorera ari bike, kuko nta bwisanzure aba afite. Rimwe yigeze kuntembereza, maze aza kumbwira ko ashaka kunyigisha koga. Yari yaranguriye imyenda yo kogana, imyenda yorohereye yari yanditseho Miami Beach. Nta na rimwe nari narigeze nkandagira mu mazi afite ibara ry'ubururu. Iwabo wa Ingabire yari ahari, ariko ntabwo yari ayacu. Yogeragamo ba Ingabire ndetse n'inshuti zabo, utibagiwe ababyeyi babo. Uwo munsi rero nibwo nagiye muri ayo mazi, ndetse nyajyanamo ubwoba, ariko Ingabire yamfashije gutinyuka, ndetse ananyigisha uko boga. Aho hantu hari hari abantu b'abakire gusa, ibyo ntibyamuteraga ipfunwe. Ingabire yasaga n'utabireba, ahubwo akita ku rukundo ankunda. Mpamya ko Ingabire yankundaga urudasanzwe rwose. Uwo munsi twarangije koga, anjyana ahantu hari hatuje, twicara mu mutaka wari uri munsi y'igiti cyiza, tunywa imitobe ndetse turya n'inyama z'ifi. Nuko aza kumbwira ati: "Ntangiye kugukunda ndetse no kurushaho kugutekereza cyane. Gusa mukunzi wanjye, birashoboka ko data yadushyiriyeho ingenza, kuko hari umuntu wakomeje kudukurikirana, ndetse n'ubu ndi kumubona. Ntibigutere ikibazo cyangwa ngo biguhungabanye, kuko ntacyo bazatwara urwo ngukunda. Urumva mukunzi?" Ntabwo niyumvishaga ko papa Ingabire yakora ibyo bintu, ndetse nta n'ubwo nari nzi ko yabimenye. Naramubwiye nti: "Mfite ubwoba ko ababyeyi bawe baba badashaka ko njye nawe dukundana, kandi niba batabishaka, byanze bikunze bazareba uko barurwanya. Rero niteguye kuzakira ibizaba byose." Yandebye mu maso mbona huzuye agahinda, maze arambwira ati: "Data ashobora kudutandukanya, ariko gutandukanya imitima yacu nzi ko bizamugora, keretse nanyica cyangwa akakwica. Samu, rwose ndagukunda, kandi nzi ko data yabimenye ko ngukunda, ndetse yambujije kugendana nawe, ariko narabigerageje birananira. Gusa Samu wanjye, birashoboka ko uyu munsi ari wo wa nyuma nkubonye. Nibiba bityo rero, uzirikane ko nzahora ngukunda, mukunzi wanjye." Yatangiye kurira, maze nanjye amarira atangira gushoka ku matama yanjye. Yampanaguye ya marira, maze arambwira ati: "Ba bantu nakubwiye bakomeje kutwegera, ndetse ndabona barimo baza badusanga." Narakebutse mbona ni abagabo babiri bambaye amakote n'amarinete, maze mbwira Ingabire nti: "Nababonye inshuti, ariko uzirikana ko ngukunda by'ukuri."